Ariko hari akantu wanyujijemo, numva nyine hari ukuntu rwose aho hantu bihura. Kariya karirimbo rwose ongera ugasubiremo ukuntu numve n'abantu badukurikiye Iyo bagende barushaho kuryoherwa. Iyo ndirimbo bayita "Umwari wanze umwarimu". "Umwari wanze umwarimu". Yeah. Ko bikomeye cyane, ntabwo biza koroha. So twinjire rero, twinjizemo neza. Iratangira ivuga: "Wasanze nimereye neza, nigisha iwacu muri komine." Yakoze ubugoryi hari ahantu pe. Umufana urabyemeje? Ngenda byemeje. Yego, yari yego. kubanza stage mbere yo kugira ngo ayihe ugiye. Ntabwo ngiye gutanga stage, ntabwo nayimuha mbere yo kugira ngo njyeho, yari kubanza akajyaho. Okay, noneho aho kubanza n'isuti imubangamira, kuko hari ahantu nabonye hari ibere gusa, hari hasigaye imoko. Ariko hanze rero n'isuti imubangamira. Hariya nawe wikwinjirayo cyane, kuko hariya Oya, tujye tureba ibintu, urumva, tuvuge uko biri. Ushaka Niba kuvuga ko hasi byaguye. Oya. Kandi ari umukobwa. Umva, ari hejuru kariya kantu. Ko no hejuru umugani, kuko Kariya kantu, uri kumva? Ko ryari hafi ku Buriya ryari ibere ryose kwanza. Ikintu cyaburaga ni imoko, ubundi naryo ubanza adakomeza no kwambara hejuru, simbizi. Hari n'undi wagize gutya igisenyi arakajabuyemo muri public, agafungisha imisatsi, warakabonye? Narabibonye. Biriya byo rero urabitekereza wicyo bivuga wicyo? Biriya hari aho impamvu ntamutindaho. Ntabwo biriya yari yambaye imwe, biriya bintu ajya kubikora yari yabiteguye.